nongeye kubasuhuza abanyarwanda bari mu Rwanda rwa Gasabo, namwe banyarwanda bari mu Rwanda rwo hanze. Nongeye kubohereza indamutso y'urukundo, kubohereza ubushyuhe buri aha ngaha, haba ku bakonje ku mubiri cyangwa ku bakonje ku mutima kubera ibibazo byinshi muhura nabyo. Ndavuga cyane cyane abari mu Rwanda n'abari mu karere, abari mu mashyamba ya Kongo, abari za Mozambique, hariya muri za SADC, hariya biriya bihugu bisigaye byibasiwe n'ingoma ya Karinga ku buryo bukomeye nk'uko tumaze iminsi tubyumva. Mukomere rero, mukomere. Nongeye kwifuriza ikaze kuri televiziyo ya Kabeho Kanyarwanda, One People, One Revolution. Murakabaho. Ibyo ngira ngo mbaganirizeho uyu munsi ni subject ikomeye cyane. Ni bene za subject umuntu avugaho zikaba zaguteza amahane, ariko rero nk'uko twabivuze, uko mpora mbibabwira, nta bundi buryo tuzagera kuri revolution nyakuri uretse revolution yo kuvugisha ukuri, kuko nicyo twabuze. Revolution yo gutwika no kurya inka yarabaye. Iyo iba yaragize ikitugezaho biba bizwi. Revolution y'amasasu menshi cyane no kumena amaraso atagira ingano nayo yarabaye. Iyo aba yaragize ikitugezaho biba bizwi nabyo. Ndetse na za revolution de palais, bya bindi nita inversion révolutionnaire, byarabaye ku rucunshu, byarabaye no muri 73, nabyo bigira icyo bitugezaho biba bizwi. Izo zose zagiye ziba, zimwe zikaba revolution totale dukurikije ibyo la sociologie de révolution uko tuyizi. Iyabaye revolution totale n'iriya y'inkotanyi théoriquement, ariko kubera ko nayo itari ishingiye ku kuri, ishingiye ku bintu byo kubeshya n'ibinyoma, aho tugejeje naho murahabona. Ubu rero ibyo duhamagarira abanyarwanda guhitamo ni revolution y'ukuri. Iyi subject y'uyu munsi rero ni subject ishobora kunteza amahane, izanateza wenda impaka nyinshi cyane aho ngaho mu masaro yanyu aho muri, z'amahane zishyushye, ariko nta kundi nyine tugomba kujya ducishamo tukawunywa. Cyokora kandi nyine za subject nk'izi ngizi igihe cyose nzajya njya kuzaborda, kubera nyine nta gatuza k'imigeri mfite kameme, ntabwo nzajya nkoresha kakayunguruzo gasanzwe kakandi naberetse ubushize. Kakangaka urabona gafite imyobo minini, gafite imyobo minini. Hari igihe nyine ibiguye ahangaha, ukuri kwanjye kuguye gushobora kuba hashe ibintu by'ibivungukira nyine, bya bindi bishobora guteza amahane cyane. Ubu rero iyo igihe cyose nzajya njya gutreta bene subject zigoye, hari akandi kayunguruzo ka high tech nkoresha, nzajya nkoresha
high tech kayunguruzo akangaka urabyumva akangaka urabona gafite twenge duto cyane nyine akangaka kavamo ne kwa kuri kumeze nk'ifarini yunguruye neza uvuga uti basi niyo nakuzira nzaba mpfuye nziza ukuri high tech kayunguruzo rero uyu munsi niko ndi bukoreshe iki kiganiro ndashimira umunyamakuru wa Voice of America witwa Nshimiyimana n'abandi bakorana ubanza yitwa Kananura hari cyangwa Gatanazi mu kiganiro bajya bakoze cyitwa ngo muri Sanga aho bavuze kuri iyi subject ya kudeta ya 73 muri misi abana barashimye cyane kuba barakoze cya kiganiro ndetse introduction yacyo bavuga bati ibyo twabayemo byose abanyarwanda byagiye bishingira ku bintu by'ibinyoma gusa na technicaje ati ku buryo mbese ubwo ndabivuga amagambo yanjye ariko nshimiye Imana yabivuze nk'uko ati bibyinisha muzungu abanyarwanda ku buryo abanyarwanda ubona barabaye nk'ibishushungwe yakoresha teme ngo bibera muri mu ndamuke gusa setu narabashimiye rero kuba barakoze kiriya kiganiro kuri kudeta ni icyambere ariko ngo bazakomeza igihe batarakomeza rero ndagira ngo mbunganire nanjye iki kiganiro banteye imbaraga zo kugikora kuko nari maze iminsi ndibwaribwa kugira icyo mbivugaho ibi bya kudeta bikaba n'abatangiye kuribwaribwa iminsi yashize ubwo witwa Bizindori ntabwo tuziranye sindamubona ariko cyangwa wenda niba naramubonye wenda sinzi ko ari we ikiganiro yakoze kuri radiyo ubumwe mu minsi yashize ntabwo yarashira n'ukwezi kubera ko ni twamwita umuresikape umurokoke w'ibi bintu by'ubwicanyi byabaye muri 73 byakurikiye kudeta yarakira umwana cyane noneho ejo bundi rero yavuze yatanze ubuhamya kuba yatanga ubwo buhamya rero numvise bindi ahantu numva ndibwaribwe wenda bigaruka mu kanya kugira icyo mbivugaho iriya kudeta yo muri 73 ndagira ngo mvuge ko jyewe ku bwanjye ko sinkunda gucira mu mata nanyoyeho nabanje kunywaho mu nkongoro y'amata nguciremo kandi wabanje kunywa icya kabiri cyayo cyangwa nguciremo mu isahane y'isupu kandi isupu wayinyoyeho wari ugiye no kwimara ibyo simbikunda iriya kudeta yabaye njyewe yahinduye ubuzima bwanjye mu buryo bwiza barako mvuka muri prefecture yashyirwaga mu karere kitwaga Urukiga icyo gihe akarere politique kitwa Urukiga byumba icyo gihe nari muto cyane ariko nari nsiriye mu wa gatandatu ntaremerewe kujya muri secondaire muziko ariko byagendaga ko amashuri yabaga ari make cyane yo muri za internat secondaire hatsindaga abantu barangizaga mu wa gatandatu icyo gihe babaga ari 40,044 kandi imyanya yari 2,000 murumva rero ko kugira ngo uzabone umwanya muri internat secondaire byabaga ari ukwemererwa minisiteri niyo bakoreshaga ibizama ariko nk'urwererutso niko nabyita
ko abatsindaga bose ntibashobora kujya donc rero byari ukwemererwa kandi kwemererwa icyo gihe byabaga bishingiye kuri bijya by'ivangura ry'amoko n'ivangura ry'uturere rero icyo gihe ku bwa Kayibanda kubona ari muri ako karere ka ruguru ntabwo nari mu karere aho batsindaga icyo gihe nari nsibiye kandi ndi umuhanga cyane ndetse nitegura wenda no kuzasubira nk'inshuro 10 nk'uko byakunda kuba kuko iwacu ntabwo abantu batsindaga cyane noneho rero kudeta yabaye ku itariki 5 z'ukwa karindwi mu kwa 9 amashuri afunguye mpita nemererwa kujya muri segonderi abanyega ko nabikesheje yuko hari hatsinze kudeta nyine yakozwe n'abakiga nyuma yaho nagiye ngira ibindi byagiye bimbaho nkeka ko byabaga bitewe nuko navukaga aho ngaho mu Rukiga byaba ari ibyo kubona akazi byaba ndetse nyuma yaho nararangije kwiga naravuye muri grand seminaire nkora naze buruse banyohereza kwiga mu mahanga kuko byabaga bikomeye mu Burusi uretse ko baje kunkuraho ku munota wa nyuma Rwasiri service de renseignement yamvanyeho bavumbuye ngo yuko nabaye inyenzi ngo nkirakana mu buhungiro ngo nari narabaye mu impunzi ngo ndakanyenzi ariko numva ngo nabwo iyo buruse nayo nari nayibonye kubera ko ndi umukiga nabyumva ndetse ako kanya bahita ndatekinika nanone kubera ubukiga bakoraga mu ministeri y'abakiga nyine icyo gihe yayorwaga n'abakiga mpita njya kwiga muri University Butare etc kudeta rero nayungukiyemo ntabwo nacira mu isupu ku buryo ibyakurikiye kudeta ibyabaye muri iriya kudeta ni ukuvuga biriya Bizindori yavuze by'ukuntu hapfuye abantu Kayibanda ukuntu yishwe akicwa nabi abandi bantu benshi bagapfa biravuga ko bageze kuri 200 ubu tugenda twumva ubuhamya numvaga babivuga ko hari abantu bapfuye ariko nkumva bitande urumva aribyo nkumva nkuko mbese baba bati mu Bushinwa muri Tiananmen bahapfuye abantu ibintu nk'ibyo kare agahinda kabo ntago kandi numvaga bitandeba ntabwo nabyitagaho cyane kuba naba mbeshye bivuze ko nabyitagaho cyane kugeza ejo bundi numvise ikiganiro cya Bizindori nyumvise ese byende byanjye byo gukunda hari igihe ndira ntazi yo kunda kure nari ngiye kurira ko hari n'igihe iyo ngize emotion numva nanaruka ibintu nk'ibyo bijya bimbaho byambaye numvise ikiganiro cya Bizindori kubera ubu niba simbi Bizindori burya communication nacyo ni ikintu gikomeye ndagira ngo kameme abantu bakiri bato bajye bumva ibintu nk'ibi ngira ngo hari n'uburyo na Bizindori yabi presence Bizindori uburyo yabivuze ubuhamya kabutangana umva harimo ubumuntu bwinshi cyane hatarimo urwango hatarimo revenge spirit donc esprit de revanche ibintu byo gushaka mbese kuba wumva ko hari umuntu ushaka nko kwihorera mbese adashyiramo abivuga uko bimeze témoignage ndumva aricyo wenda cyatumye bimfurapa cyane au-delà ya ntuza ya réalité factuelle y'ibyo bintu agahinda byari biteye bitaro binkangura abyumva ntangira kwinteresa nyine cyane kuri
ya rupfu rw'abanyagitarama kuko hari n'ubundi najyaga hari nk'abantu babizanamo politike kuko si ubwa mbere nari mbyumvise ariko hari igihe nagiye kamwe nkabyumvana nk'umuntu ufite urwango ng'abanyakiga bose abantu bavuka muri amaprofetera atatu bose akumva yabona yabica bose noneho bene uwo bizanamo politike hari uwitwa Manyinya nyine twayigeze kubishwanira Manyinya ariko wenda nyuma naje kumwumva nawe kubera ko ari umunyapolitike niyo mpamvu abigira atyo ariko rero safeshiye kwa nyewe cyarandakazaga izindo rero yarantanguye niyo mpamvu rero ubu ngubu numvise Venuste Nshimiyimana bigarutseho nahise numva nanjye nta icyo mbivugaho ngasa mbese gusa kugira icyo nzana kuri iyo deba nifuza ko yakomeza iyo deba kugeza igihe ikibyinge kimenekeye cyose d'accord kuko ibyo abantu bavuga ngo ni ukuzindura kubyutsa ngo akaboze n'ibiki byose ngewe singemera si n'ibyo gusa wenda nabira by'abega n'abakerya n'abanyiginya byari bikwiye nabyo abafite ijambo bashobora kubivuga ni ukuvuga cyane cyane abari hanze bashobora kuvuga bisanzura bari kwiye kubyutsa ibyo nabyo bikagira ibyimbye bikameneka kandi ibyo ntabwo bizadukereza nk'uko bavuga ngo ukereza ngo urugamba ngo ikibatsi tugomba kubita Kagame n'iki byose ariko njyewe nemera ko ubuzinda yica umujyi igihe Kagame azagera aveho azagera habe revolutione iriya ngoma ye ya Karingantutsi yagaruye izajya ibe revolutione ariko igihe tutari twabishobora reka tubanze turevolutione ibyo dushoboye ni ukuvuga uru Rwanda rwo hanze tugerageze kuko d'ailleurs burya ni ukwibeshya ntabwo tuzigera turevolutiona Kagame tutabanje kwirevolutiona ubwacu cyo kintu kurevolutiona Kagame bizahera mu kwirevolutiona twebwe ubwacu niba nk'ubu muri opposition hakiri umuntu kubera ko avuga igitarama yapfushije abantu kandi koko nibyo urabyumva yapfushe se mu bintu biteye ubwoba we acyumva yuko abantu bose bavuga muri prefecture ya Byumba Ruhengeri na Gisenyi bose ari abanzi be n'abari bataravuka n'abari bafite imyaka 5 n'iki byose yuko mbese abonye ko nabica yanabica wenda uwo ngo ntataniye na Kagame nubwo ari muri opposition kuko Kagame nawe niko avuga aravuga ati abahutu muri 59 batwitse inka z'iwacu bari inka z'iwacu batwika iwacu tujya hanze turahunga turasufura ati ahe none ati nuguhera ruhande guhera Kagitumba aho tose mbica kugera Mbandaka c'est la même logique I am sorry uko ni ukuvuga natwe ubwacu ibyo turimo bigomba kuba revolution kandi ibi ntabwo byari cause introductive byari serious uko mbivuga reka rero ntangira ikiganiro nyine kuri kudeta ntabwo biri butinde mfite n'agafishe nabiteguyeho nyine kubera ko uretse no gukoresha akanguruzo high tech mba nanabiteguye ibindi sinkunda burya gutegura cyane ariko nk'ibi biba ari costo ya
iyi kudeta ntabwo biriya kiriya kiganiro cya mbere bamushima Imana bakoze mwabonye ko cyavuze cyane ku kuntu yagenze ijoro ry'uwa kane rishyira uwa gatanu ibyo bakoze urumva le déroulement opérationnel ndabivugaho ikintu kimwe cyangwa bibiri. Uwitwa Gasake Colonel Gasake mwamwumvise niwe muntu wari ushinzwe yari kapitene ashinzwe biriya bya za blende n'imodoka binini urabyumva ari ubishinzwe escadron de reconnaissance n'ibyo yarashinzwe uretse yuko umuntu nk'uwo nguwo ushinzwe ibyo mu ngabo aba ari poste centrale utashobora kuvuga ngo kudeta irakorwa ngo ntatabizi cyangwa yari aho yasamye ariko Gasake ubwe kuva ibi bya kudeta byaba ibyo tubyumvaho kuva kera uyu Gasake yagiye agaruka nk'umuntu wayigizemo uruhare rukomeye cyane ariko mwumvise ukuntu aba yivugishwa urabyumva ukuntu aba yivugishwa bamubaza ngo se ngurumva ibyo nabimenya akabazo kose bamubaje bati se Kayibanda byari bimihagaze bati ngo ubizi urumva nabimenya ngo ngewe ngo Habyarimana yampamagaye ngo niwe muntu avuga ko ariwe muntu wa mbere Habyarimana yahamagaye yageze muri Etat Major urabyumva ati ahita anyereka ngo ibyo ngomba gukora ngo bijyanye na secteur yanjye ngo mbishyira ku murongo ngo ubundi ngo ejo ngiye kumva numva ngo habaye kudeta vous rendez compte sinzi n'ibyo bintu mu byo uwitwa Serubuga Colonel we nyine we nari nagahoma mu bape avuga ngo Habyarimana ngo hageze kwa Kayibanda ngo hasanga abantu ngo indomitable urumva n'abantu bageze ku 8 abaminisitiri Kayibanda ngo yari yatumije mu ibyo harimo ngo noneho ngo Habyarimana ngo bashaka kumwataka ngo bakubita jido urabyo iryo jambo ryo yakoresha ngo bakubita jido imagine abantu b'abasore kuko icyo gihe abamba bose ari ngira ngo abantu baki bato babyumve aba bose yaba Habyarimana yaba Kayibanda yaba n'abaminisitiri bari abantu bakiri bato cyane naruba y'imyaka 35 urumva kuko bari bavuye muri rya revolution 59-60 hari abajene batarama imyaka 10 bari muri ibyo by'ubutegetsi donc umuntu umwe Habyarimana muzi ko hari n'umuntu umeze nk'ikimuga afite ukuguru kumwe gusumba ukundi asa n'ucumbagira abakubise jido abantu 8 ibisore harimo n'igisore cyari kapitene Bizimana ngo ingabo ubwenda n'umuhungu Kayibanda wifura aho umusore witwaga Pierre w'ingimbi yari mukuru ubwo nawe wenda yarahari nabo bose bakubita jido urabyo aje ngo arasohoka ageze hanze ngo sinzi uwamurashe ngo akantu k'agasasu nako ngo kamukubita ngo karataruka mbese superman abasirikare barenze Kayibanda nyine aho ngaho ku gipangu nabo babaparalize bamera nk'abafashwe n'igitega cyo mu Bushiru nyine ntibareaje Habyarimana ahita ajya ngo gukora kudeta ngo bitunguranye ubu ni Serubuga na Gasake abasaza b'imyaka 82-5 abakoroneri umve nyuma y'imyaka 47 bo baracyaduseriva ya salade yaboze baguma twagumye kumiragura imyaka 47 yose ishize nibyo bakitugaburira barabyumva nibyo bagaburira urubyiruko bavuga ngo niyo mateka nyine ibintu byo kurimbanganya no kubeshya nyine ngibi bishimiye Imana avuga ati amateka ntibashaka kuvuga kuri baratubeshya byabaye kubeshya gusa
ibi rero ni grave cyane urabyumva kuko abo bose ubwo abo numva bari kuvuga bari muri opposition bari hanze bahunze inkotanyi bahunze karinganutsi birwa hano bavuga ko karinga ibeshya ko karinga ibiki byose tusa ariko ntibashaka kwinjira muri revolution y'ukuri de la vérité truth revolution ibi rero najya mvuga ko ari grave ko igihe cyose tutarasohoka muri ibi ntabwo nzi uko bizagenda voilà ibyo bya développement opérationnel ngenda nta kindi bindi bwongereho gusa ngiye cyamagurukije no kugira ngo tuganire ku amavuna amavuko y'ikudeta les tenants et les aboutissants z'ikudeta ese iyi kudeta yari ngombwa ese ingaruka zayo ni izihe uburyo yakozwe ingaruka zayo ni izihe kuko jyewe ndagira ngo mbivuge natangira uriya Habyarimana Juvenal uko ni ukuri kwanjye ni njyewe byangaja iyo yaba ataratangiye akora iyi kudeta ngo ayikore uburyo yayikoze akore n'ibyayikurikiye mu gihe gito cyakurikiyeho ngo ibyo byose bikube na zero son action bikube na zero ibyo yaje gukora nyuma yose imyaka 20 ubundi Habyarimana kuri jewe niwe mu president wabayo n'abami bariho ndakurikiza ibyo nzi abami ngo ntabazi cyane ngo ndavuga ibyo mbaziho niwe muntu wayoboye u Rwanda neza kurusha abandi étant donné les contraintes ndaza kuyisobanura given the constraints urumva nukuvuga ukurikije amananiza buri muntu wese ugomba kuyobora u Rwanda ahura narwo akagomba kuyajera kugira ngo ayobore mbona ari we wayamanaginze neza akayobora neza bishoboka kugereranije n'abandi bose uko nabivuze rero amananiza contrainte nizihe très rapidement nigeze kuvuga ariko reka njye mbisubiramo ko hari abantu bashya baza kuri ishene yacu rero ndagira ngo nshimire abashyashya biyaboneshe kuri ishene abaza abashyashya nogera mbahamagarira gukora subscribe nari nabyibagiwe gukora abonnement n'ibiganiro mukunze mukabisharinga mukabipartaja kandi mugashyiraho igikumwe ko mubikunze mbahamagarira kandi ibi sinakunze kubivuga kujya mukomeza mukareba n'ibindi biganiro twakoze kera biri hano kuri ishene kuko hari n'ibyo nakoze ku zindi shene nyuma nkabishyira n'aha ngaha kugira ngo bibe disponible kuko ibiganiro nako nagiye nkora aha biri intemporel ni ukuvuga ngo ntabwo ibyinshi hafi ya byose ntibisaza message birimo ntabwo bisaza ushobora kukireba uyu munsi nagikoze mu myaka ibishize ugasanga ya message ikiri d'actualité iki ushobora kugira ikintu ukuramo voilà ako karaga parenthèse contrainte mvuga z'u Rwanda zituma u Rwanda niyo waruha Dalai Lama cyane wayiha papa byamugora kuruyobora narazivuze ubushize u Rwanda ni agahugu gatoya gafite ubutaka buke cyane budahagije urebye umubare w'abaturage bamye bagatura ubwo butaka munsi hakaba nta mutungo kamere rugira u Rwanda rukaba ruri enclave rutagira icyambu
donc teritwari y'u Rwanda ikaba ari uko iteye n'irwasa ubutare, urabyumva. Icya kabiri, u Rwanda rukaba rwaravukanye icyaha cy'inkomoko rugitangira, ruvukira ku ngoma, rushingwa n'abantu bashyizeho ingoma yitwa Karinga, mbi cyane, ishingiye ku ivangura ry'amoko, supremacisme ethnique, ishingiye ku bucakara, esclavage, ishingiye no ku rugomo rukabije, violence extreme. U Rwanda rero rukaba rufite abenegihugu ba mbere bagoye ku isi, kubera ko babumbwe mu ibumba ry'iyo ngoma imeze ityo. Yabyumva. Izo nizo contrainte buri mu perezida wese ahura nazo, agomba kumanaginga kugira ngo abashe kugerageza kuyobora u Rwanda. Nkaba nemeza rero, étant donné ces contraintes, given those constraints, Habyarimana njye nemera ko ari umuntu wayoboye neza u Rwanda uko ashoboye. Gusa ibyo yakoze byose ubu ni zero, kubera icyaha cy'inkomoko yatangije ingoma ye, aricyo kiriya kudeta. Kudeta rero, icya mbere reka turebe ese yari ngombwa, tunarebe uburyo yabaye, noneho tunarebe aki profite le crime nk'uko bavuga mu by'amategeko. Ese ninde wabonye inyungu muri ibyo byabaye? Kuko uwabonye inyungu murasanga ari nawe wabiteguye, wabitekinitse. Urabyumva. Ese iyi kudeta yari ngombwa? Iyi kudeta contexte yabayemo, ubwo ndabivuga ku batoya badukurikira, yabaye muri contexte géopolitique, nzabigarukaho mu kiganiro cya géopolitique tuzakora. Contexte géopolitique y'icyo gihe yari iy'amakudeta, nibyo byari bigezweho muri Afurika, guhera muri za 1965 kugeza icyo gihe bigikomeza, byari bigikomeza birimo bisa n'ibirangira by'amakudeta, oya nako byari bitararangira bikomeza. Icyo gihe harimo aba amakudeta ahantu hose. Deja tumenye ko yuko contexte yari iy'amakudeta ubwabyo, urumva. Ni igihe, nzabigaruka muri géopolitique ariko mbivuge rapidement, ni igihe bamatsibugu bafashe icyemezo cy'uko ingoma zasimbuye zaje nyuma ya independance babona bya demokarasi by'amashyaka ari akajagari, bitabafasha exploiter neza umutungo wa Afurika, bakeneye ibyo bita les pouvoirs forts, abategetsi bafite ingufu bametriza neza le facteur interne, noneho akaba ariwe bajya bacaho, baba bamucaho bakavuga bati ubu byaciyemo, kuko ibindi byose arahita bakubita dukorane. Bon, contexte ya kudeta zo muri Afurika nuko byemeze. Zari zarabaye n'ahandi, mu Rwanda niho yari taraba, no mu bundi byari byarabaye, muri Congo byari byabaye, mu gutera bikoze n'ahandi. Nyerere niwe wenyine waresisitaga icyo gihe, ariko n'indi suje. Muzi ko Nyerere yarakajwe nuko Habyarimana yakoreye kudeta Kayibanda. Ibyo nabyo biri mu byakoze kuri Habyarimana, ariko voilà. Rero le contexte yari ya kudeta, icyo ni kimwe. Icya kabiri, iyi kudeta kuri bariya bakiga b'abasirikari ntabwo yari ngombwa, ariko nta mahitamo yari ahari. Je vais ndabisobanura.
nuko uwitwa Colonel Simba yabitanzeho ubuhamya muri cya kiganiro cya Nshimiyimana, ngira ngo muzajye kureba kuri Voice of America. Kayibanda Juvenal kubera impamvu Simba yanazivuze, ko Kayibanda Juvenal yari amaze kubona bari abasirikare b'Abakigali bo badomina ingabo bimuteye ubwoba, kubera nyine yumvaga nyine za kudeta ziri ari context ya kudeta, urabyumva, atangira kumva ari threatened, ari menace ya kudeta. Kandi nk'uko Simba yabivuze, akaba yarakoze ikosa yo kunegirija kutita ku bya gisirikare ngo ashyiremo abantu b'iwabo, kuko basuzuguraga ibya gisirikare bavuga ngo umwuga wa gisirikare ni uw'abantu b'ibicucu batize amashuri menshi badafite esprit, abantu baba brute, urabyumva. Akaba rero yari yabisuzuguye, noneho atangira kumva ari menace kubera nyine iyo context ya kudeta. Afata icyemezo nk'uko Simba bivuga, ariko agifata atinze, trop tard, too late, cyo kugezaho bari abasirikare ngo abasimbuze abo mu nduga. Ngo yari amaze iminsi rero ngo abikora, yarafashe abari abasirikare benshi, abitwa Bakanyarengwe, abitwa Babenda, abitwa Bagahimano cyangwa n'abantu bitura, yarabafashe abavana mu gisirikare kandi bakiri bato cyane, bafite amapete yo hejuru kandi bari bato cyane, abajyana mu bintu bya gisivile, kuyobora ngo ibyayi, kuyobora ishuri ryo ku Nyundo kuri Kanyarengwe, kuyobora ORTPN ku witwa nde nibagiwe n'abandi. Ndetse nk'uko Simba bivuga, Kayibanda akaba ngo yari yaramubwiye ati ndumva nafata Bizimana wari kapitene nyine wabo, umusirikare wari kapitene icyo gihe, wari minisitiri w'urubyiruko, ati ndumva namugira chef d'état major, ibintu nk'ibyo kwa ngo Simba Habyarimana. Urumva rebyo u Rwanda ni ruto, iyo microcosme babaga barimo y'amatiku ya politiki nyine bya MDR bya politiki ni bito cyane, byabaga urumva byabaga bivuza induru bisakuza, ku buryo Habyarimana n'abo basirikare bandi b'Abakiga bumvishe n'andi mahitamo bafite. Mbese ni nko kuvuga ngo nitumutanga ataradutanga, ku buryo rero nanjye yomba mu mwanya wabo nari gukora kudeta, urabyumva. Nubwo bwose iyo kudeta itari ngombwa, kuko ntabwo ari revolution yo guhindura les fondamentaux za Karingamutu bagenderagaho, n'ubundi ntabwo ari revolution de palais, mbese nk'abijya by'urucunshu. Inversion revolution kuvanaho abantu kugira ngo ujye mu ntebe bari bicayemo, none umukore nk'ibyo bakoraga. Leta rero ntabwo ari ngombwa, ariko nta yandi mahitamo yarahari kuri bariya Bakiga. Kandi ntabwo bivuga kubera ko mvuga ibyumba cyangwa ko nayiririyeho, ntabwo ari cyo gituma mbivuga. Icyo ni kimwe. Donc, à qui profite le crime, bariya Bakiga bagize uruhare mu kuyitegura, kuko bigaragara ko ari nabo bari mu bayigizemo inyungu. Abandi rero nabaye, ubundi twari guhagararaho twari tuti voilà qui profite le crime, bayigizemo uruhare, bayiteguye bayigiramo uruhare, banayibonamo inyungu, voilà, dossier irarangiye, bakurikizeho dossier ikurikira. No, aha niho birakaga. Ibyakurikiyeho ni iki? Byakurikiyeho Habyarimana mbese bariya bafashe Kayibanda barabaza bamufunga ngo muri condition mbi,
kuko turabizi hari za témoignage nako twanemenyeye imbere mbese bamufunga nabi we n'umugore we barangije baranabica babica nabi c'est important niyo mpamvu nyine mbizanye hano babica nabi barangije bica abandi bafunga abandi banyapolitike nabo kimwe na Kayibanda babafunga nabi ku buryo bugaragara mbese za kondisiyo mbi igihe bafunzwe bafata nabi imiryango yabo cyane nk'uko uriya bizingo yabivuze ariko byinshi twabaga tubizi nko voilà noneho igihe kigeze cyo kubica babica nabi nabyo urubozo nabi voilà ce sont les faits noneho rero ukibaza ese kuki babishe icyo ni ikibazo kimwe kubica byarepondaga kuri strategie politique cyane cyane ku Kayibanda we nkeka ko nta rwango ruhambaye yarafitanye na Habyarimana uko bari banabyanye abana motisimo bafrekantana yari inshuti y'amagara kumwica ko bariya kwica Kayibanda n'abanyapolitike harimo menace bari barepresentagiye menace ko nta mbunda bari bafite ko nta basirikare bagiraga ko bizwi ese kuba barashoboraga wenda bavuga bati wenda bashoboraga kubera ko bari abaparmehutu revolution y'abaparmehutu kiri mu mitwe y'abaturage kuba barashoboraga wenda kumobili ese batinye ko bashobora kumobiriza abaturage cyane cyane bo muri za Nduga bagakora imyigaragambyo bakabuza ingoma nshya guturuna haryo ntabwo mbyemera ko urebye umubare wabo ukuntu bari baki nta ngufu mbona bari kugira donc numva icyo gisobanuro kidahagije noneho rero hakaza ibiri akaga kurushaho uburyo kuki babishe noneho nabi n'imiryango yabo yariraho nyine nta bagore n'abana nta n'ikintu batinyaho nacyo bagafatwa nabi cyane mbese bakabababaza ku buryo bugaragara ku buryo ubona ko hari ubushake bwo gukereya inzigo kuko nta yindi gisobanuro gihari uretse ibyo byo kubagira nabi kubica nabi wenda kubica waba uti bangaga ko bazateza imvururu uretse ko nabyo ngiye numva bitari byo ariko tubifate none kubica nabi no gufata imiryango yabo nabi cyane nta yindi objectif bigamije uretse gukereya inzigo kurakaza ababakomokaho n'abakomoka muri ako karere n'ababiyumvamo kugira ngo habe inzigo aha rero niho twibaza tuti iyo crime yo gukereya inzigo n'indi profit ko bigaragara neza yuko Habyarimana atashobora kugira muri strategie ze abakiga batashobora kugira muri strategie abakiga kugira ngo bayobore u Rwanda ntabwo bari bakeneye ko haba inzigo hagati yabo n'abaza prefecture zitwaga Nduga icyo gihe cyane cyane ko bari bafite prefecture 3 gusa ebyiri n'igice kwa urabyumva hari abandi bantu rero iyo nzigo yari ifitiye akamaro aba rero n'abantu
bumvaga bazagira inyungu igihe abahutu bagiranye inzigo bagashwana burundu, noneho bigakasa neza neza ibyera byiswe revolution, mbese bikayihura ko n'ubundi nk'uko nigeze kubivuga wenda zanabigera ko n'ubundi ya revolution nyine yari icyuka, yari yakozwe nabi kandi mutu yikomerezaho. Mbese hari abantu bafite inyungu noneho mu kuyihuhura, abo rero nabo yari yarababaje. Aho Gitera avuga ati ndi Gitera ngo cyateye imfura agahinda. Abo ngabo ni abaristokrate b'abatutsi ba Runari, les fondamentalistes tutsi ba Runari, nibo bonyine babigizemo inyungu. Bagize inyungu muri iyo nzigo, nibo bonyine. Amakuru dufite kuva kera tubyumva, ariko bikagenda biza twajya dufite amakuru factuel, donc amakuru aza kuva yuko cyane cyane uwitwaga Musenyeri Bigirumwami, witwaga Musenyeri Gahamanyi n'abandi bantu nyine batunaga iyo groupe, bafatanije n'abandi ba Runari babaga groupe witwaga Bisengimana wari Kaganga wa regime ya Mobutu, kuko yari directeur de cabinet wa présidence ya Mobutu icyo gihe. Bafatanije n'umuntu w'umututsi wari wakoze kudeta i Burundi witwaga Micombero, akaba yari amaze igihe, kubera jenoside yakorewe abahutu icyo gihe muri 1922, akaba yari amaze igihe afitanye ikibazo gikomeye na Kayibanda, baterana amagambo, ingabo zabo zenda kurwana igihe cyose, mbese nk'ibi ngibi tubona hano muri iki gihe bya Kagame n'abariya ba CNDD b'i Burundi, ariko nabo byari bimeze, ariko byo bikaze kurusha ibingibi. Abo ko ari batatu, Bisengimana na groupe ye, Micombero na groupe ye, Bigirumwami n'abo bandi na groupe ye. Twagiye kuva kera twumva amakuru yuko aribo batekinitse iriya kudeta, nibo bamanipiye Habyarimana ngo ayikore, babimufashamo, barangije bamupusa kuba bamubwira ngo nta bami babiri baturana ngo ku ngoma imwe, bavuga ko Kayibanda agomba gupfa etc. Urabyumva? Habyarimana Juvenali iyi ni inkuru ngiye kubabwira, ariko nanjye nta gihamya nyinshi nyifitiye, gusa iravugwa cyane. Byatangiye kuvugwa muri kiriya gihe cy'amashyaka, byatangiye kuvugwa n'umuntu witwaga Semusambi wari uzwi, w'umunyamakuru wari uzwi cyane, abivuze baramucubya, ariko yigeze kuvuga ko Habyarimana Juvenali ngo yaba yari umuhungu wa Musenyeri Bigirumwami. Urabyumva? Iyi nkuru nta gihamya nyifite, gusa mbivuze nka hypothèse de travail, cya kintu wumva uti nyuma tuzaverifiya, kuko data ubona ukavuga uti nyuma, ariko ukumva ifite ibintu bituruka hirya no hino bigaruka, babivuga bigaruka ukavuga uti wenda ibintu bishobora kuba ibyo twayikoresha nka hypothèse de travail, ariko tubyitondeye tukazabaza
tukayiverifiya neza rero mubifate gutyo abako nyine bavuga ubwo Semusamba yavuze ko nyuma twagumye kubyumvana ngewe hari abantu nabyumvanye kandi no muri iyi minsi nkora ubushakashatsi kuri ibyabaye Gitarama kuri ibya kudeta byumvanye abantu bakomeye b'abasaza kandi ubona nta nyungu bafite yo kumbeshya kandi bakajya bambwira ibintu mbona bihurirana n'ibindi nabaganzi ariko hypothèse de travail simvuze ko ari byo bakavuga ko Musenyeri Bigirumwami yaba yarabyaye Habyarimana muri bya bindi bita karindwi kwa kuri seti kuri karindwi 7 yo kuri karindwi numva mujya mubyumva kwa kundi ngine abajene bakurikira bakunda iby'umupira n'abasaza n'abakecuru bakunda umupira murabizi umukinnyi ukina kuri karindwi no ukina iburyo rutayizamu ariko ukina iburyo hagana hepfo iburyo utera za corner cyane abantu bagashyiraho imitwe cyangwa iki ni nawe ukunda gutera amakoruneri mwabonye nk'uwitwa Ronaldo nyine umusitari wo mu Portugal watera amakorune cyane koruneri babyumva bagatsinda ibitero cyane babitsinda ariko umuntu uzwi cyane n'abanyarwanda wateraga koruneri za rurangiza n'uwitwaga Muvara Valence wakera muri Kiyovu nta wundi mukinnyi ndanabona ubikora ibyo we yahagaraga hariya kuri korune agatera umupira ntihagire umuntu umukoraho ntihagire ushyiraho umutwe cyangwa ikirenge kandi igitego umuzamu ntamenye igihe cyagiriyemo iyo nibyo bita karindwi y'umwiherero urabyumva ibanga rya Muvara irya rero karindwi y'umwiherero niyo abapadiri abafurere abasenyeri abakaridinari n'abapapa kiriya gitego nicyo bakunze gutera cyo kuri koruneri ngo bakabyara urabyumva kandi batemerewe kugira abagore tusa ubu ko Bigirumwami yateye iyo koruneri nyine ngo akabyara Habyarimana aniye njya ndeba nk'ifoto ya Habyarimana nkareba niba Bigirumwami nkajya kubona bafitanye akantu k'agashusho ariko cyakora hano ku banga by'ibyuma wenda bazazegeranye muzarebe ariko ibyo byose nyine ni hypothèse de travail ibizwi byo na verifiye cyane nuko Habyarimana Musenyeri Bigirumwami niwe wamushyize ku ngoma ya cyami niwe wamushyize muri seminari Kabgayi arabyumva Habyarimana sinzi konoro yakoze y'abana nyine abana badekona baramwirukana Bigirumwami arongera amutekinikira amujyana i Bukavu isogonderi mu yayobowe n'abantu b'abapadi cyangwa abafurere bitwaga ababarinabite kwa yarangirije Bigirumwami arongera amufata ngo amujyana kwiga muri Université Lovanium Habyarimana ntabwo yari umusonga yari umuhanga ariko ntiyarangije sinzi impamvu ndayizi ariko sibyo byihutirwa hano amuzana nubwo Habyarimana yari afite birya by'akaguru gasumba kandi babasha kumujyana mu ngabo école des officiers ibintu ibyo voilà uriya rero Bigirumwami bikaba bivugwa ko ari wabaye kaganga cyane wiriya kudeta au niveau interne mu Rwanda ariko hanze hafi akaba ari Ubisengimana na Micombero babaga babitekinika nabo ku buryo hari amakuru mfite ubwo nayo nzaverifiye yuko mbivuze gutyo hypothèse yuko mu mezi yabanjirije Habyarimana ko akora kudeta aba bantu bashyize kuri konti ya Habyarimana mu Rwanda miliyoni 10 z'amanyarwanda y'icyo gihe
kumufasha ibintu operationnel wenda yagomba gukora mu rwego rwo gutegura kudeta. Bino 10 y'amanyarwanda icyo gihe ngira ngo mwebwe ntabwo mvuga ukuntu byari bimeze muri 73 niyo ni 10 reka mbabwira icyo gihe Toyota Stout kenda bizi ko data ari umucuruzi. Toyota Stout icyo gihe cyashya ivuye mu ruganda Japan yabaye deduane yaguraga 200,000 by'amanyarwanda. Uvuga ngo miliyoni 10 Habyarimana yashobora kugura kandi yamufonctionnaire ko yari ministre w'ingabo setu fonctionnaire wa leta icyo gihe nta n'induruburi zabagaho nta bari bataramenye gukora iby'induruburi byo gucuruza byaje ku ngoma ya Habyarimana biriya bya affairisme y'aba fonctionnaire ba leta byazanywe n'abansekarije voilà. Donc umushahara donc avec miliyoni 10 yashobora kugura Toyota Stout 50 shyashya. Ndagira ngo mbahe ikigeranyo cy'agaciro k'amafaranga icyo gihe. Nta n'umucuruzi n'umwe mu Rwanda icyo gihe washoboraga no kurota kuyatunga. Urabyumva kubera les fondamentaux économiques z'u Rwanda icyo gihe byari kifeke. Hari n'ibindi. Urabyumva niba abo bantu baramuhaye amafaranga zingana gutyo bakamufasha gutyo umva ko kuri bo iriya kudeta byari ibintu bikomeye cyane. Kudeta rero hari undi mwacteur wayigizemo uruhare rukomeye ndamubabwira n'uwitwa Dominico Mbonyumutwa. Dominico Mbonyumutwa nge nakuze amerewe ubwenge niyentesha kujya politike numva bavuga ko Mbonyumutwa ariko bajujura ko Mbonyumutwa yari umututsi akaba ari wabaye perezida wa mbere wa leta Mhutu yavuye muri revolution ya Gahutu muri 59 yari umututsi. Ubejo bundi nyine ubwo nakuze numva bavuga ko ari umututsi ko kandi ndetse yari afite icyafana cya hafi cyane na Bigirumwami ko ngo bakomoka yongiyo mu Gisaka bombi ariko bafite ngo nuwo uretse ko nuwo mu muryango we tizi niba ari mubyara cyane cyo kora kubanga by'ibyuma baze kwishyiraho ifoto ya Bigirumwami na Mbonyumutwa wenda baze kuyongera ko yari kumwe na Habyarimana murasanga ibyo mwana Mbonyumutwa basa cyane baje bavindimwe. Urabyumva Mbonyumutwa rero ngo uburejo bundi mwumvise mu kiganiro umwuzukuru yirutse gutanga kuri radio yitwa Umubavu televiziyo azenguruka mu gikingi cya Mbonyumutwa cy'abagari Gitarama akerekana yavuze ko Mbonyumutwa ari umututsi. Abyumva avuga yuko Mbonyumutwa impamvu atashatse kuguma mu nzego z'ubutegetsi nyine arangije kuyobora inzibacyuho nka perezida ngo yababwiye abo baparime utakavuga ati ingoma yanyu kubera ko iri kurwana n'inyenzi kandi inyenzi ari bene wacu ati ngewe sinshaka kubigiramo uruhare. Niko uriya mwuzukuru yabivuze muri cya kiganiro. Nyuma rero icyo tuzi nuko Mbonyumutwa yari yaraje parime yamuteje umurongo kurya bataga umurongo mu guhera muri za 65 gutyo yataye umurongo baramukizingwiza umurongo yarakennye etc. Aki profite le crime kudeta ibaye ako kanya Mbonyumutwa Dominico n'umuryango we wose bagaruka imbere y'urumuri bagaruka mu rumuri. Umuhungu we yabaye uriya witwa Shingiro uyu ukunda uzwi nka Gahutu cyane kubera disikuru ya Gahutu bavuga ko ngo banamushakisha ngo ni ruharwa mu bya genocide etc. Ubwo avuga nyine bya Gahutu kandi ari umututsi ibyo wenda tuzabigaruka ikindi gihe ko si wenyine wakoze ibyo. Uriya Shingiro cyo gihe akiri umwana akiri muto akirangiza amashuri mu Bubiligi
yahise aba muri Habyarimana amujya minisitiri muri guverinoma ya mbere y'iyo kudeta, noneho ndetse darafure muri icyo gihe nta myaka yashize ise nyine mbonye umutwe bamugarura imbere bamugira chancelier mu cyubahiro gikomeye cyane, bamugira chancelier y'imidari, aba umuntu uganje ndetse aza guhambwa mu cyubahiro cyane kuri stade ya Kamarampaka Igitaramo. Voilà, donc ari mu bantu iriya donc umuryango wa Mbonyumutwa uri mu bantu bungukiye muri ya kudeta ku buryo bugaragara, bikaba rero bivugwa yuko yari mwene wa Bigirumwami neza neza bya hafi. Bigirumwami bikavuga yuko ngo hypothèse de travail yaba yarabyaye Habyarimana kuri karindwi. Ubwo murabyumva ibyavuyemo rero, ndagira ngo ndangirize aha ngaha. Ibyavuyemo ni uko revolution y'abahutu yahise ihuhuka burundu, inzigo iravuka mu bahutu kuva icyo gihe kugera ubu, ku buryo nubwo bwose nyine ibyo rero byateguye nibyo byashinze imizi ikomeye ya restauration, kugaruka kwa Karinga Ntutsi noneho mfite ingufu. Burya igihe Karinga yateraga intambara nyine ba Rwigema n'aba Kagame, iyo hataza abasirikare hafi 1000 ba garde présidentielle ya Mobutu rugikubita ngo bahagarike, nyuma niyo mara kwava bahava ruko abafaransa bahageze, ingabo z'abafaransa zirwane n'abariya imyaka 4. Donc régime y'abahutu ukuntu yarabaye désintégré kubera izo nzigo n'ibindi byinshi, ntabwo burya ntambara ntabwo yari kumara ukwezi cyangwa 2. Babyumva kuva ibaye hakaba na za massacre na genocide y'abahutu n'abatutsi, kuva itangiye Kagitumba, Kagame yatangiye kwihorera bya 59 kwihorera ku bahutu bose, abakiga n'abanyanduka atavanguye, arabarasa bakubita udufuni, bakubita kandoyi, guhera icyo gihe kugera Bandaka. Ibyo bikaba bimaze imyaka 26. Abahutu bose, abakiga n'abanyanduga, Karinga Ntutsi bafrapa ensemble, souffrance ikomeye cyane. Ariko nubwo basufura hamwe iburyo buteye ubwoba, inzira ndende mwaribonye, ibya Kibeho by'ibyumba tusa n'ibyakomeje, Gacaca miliyoni 2 z'abahutu zafunzwe, abakiga n'abanyanduga bivanze, Tije n'ibindi byinshi cyane. Abahutu baracyari, ubwiyunge bwabo ntibushoboka, bwananiranye kubera iriya nzigo ya kudeta muri 73. Voilà, ndumva narekera aho ngaho. Ibyo nibyo nashaka kuvuga kuri iyi kudeta, sa n'uzanye contribution yanjye nunganira ibiganiro bareba abashimira batangiye bizanakomeza. Nizere ko wenda hari za elema navuze bashobora kuzaheraho barishisa ibiganiro byabo bizakurikira. Nizere yuko kandi revolution y'ukuri
izakomeza igakataza nk'uko nabonye nyine bariya bose ba Bizindori ba Nshimiyimana n'abandi bantu benshi cyane b'abatutsi batanga ubuhamya ku by'inkotanyi zakoze ku bya rucunshu ku bya biki bizakomeza kuko niyo yonyine revolution dukeneye ubu ngubu cyane cyane ku rubyiruko rwacu. Murakabaho naho utaha ejo nzajya muri vacances ariko n'ahandi ningaruka muzambona tu.